Ikibazo cyumvikana kandi kibajijwe mu kinyabupfura no guca bugufi kiba gikwiriye igisubizo kandi cy'ukuri. Fatirana uyu munsi maze ukore ibyiza gusa kandi wishime uko ushoboye kose, kuko ce jour ne viendra jamais. Mu buzima bwawe uyu munsi ntabwo uzigera ugaruka. Umunezero ntabwo ari ikintu kikubaho, ahubwo ni inzira uhitamo kunyuramo. Ndi umuntu kandi mfite intege nke zanjye, ariko umbera inshuti nziza nanjye nagerageza kukubanira neza. Ukwihorera kwiza kuba twifuriza inabi ni ukubaho wishimye, kuko nta kintu gisaza abatagukunda nko kubona ubayeho mu munezero. Abantu turwaye ihungabana ku buryo akenshi abatugiriye neza aho kubashimira tubita injiji, ndetse tukumva twanabafatirana. Buri wese aramutse afite ububasha yumva yahindura isi ikaba nziza, ariko buri wese afite ubushobozi bwo guhindura we ubwe. Gerageza ube icyitegererezo. Abantu nibo kwibukira ku rubyaro rwawe, ahubwo ineza yawe ituma bibuka abawe. Ntabwo nzi Imana bihambaye, ariko uko nyumva n'ineza yayo, wimitse umuco w'ubugwaneza, yajya ikubera amaso aho utabasha kubona inzira. Inyenyeri nyinshi ugeze kubona mu kirere cy'ijoro ntabwo ziruta ubwinshi ibihembo Imana yaguteganyirije igihe utagize icyo cyangwa uyisimbuza mu buzima bwawe. Jejire, ndarahiye. Wikwiheba, ikibazo ufite ubu wasanga ari igeragezwa rya nyuma Imana ngo ibone gusubiza amasengesho yawe. Amahirwe ya kabiri ntacyo aba amaze, kuko abantu ntibahinduka. Aho gutega umuntu ikosa, jya usaba kumwihanganira mu makosa ye. Sinacira imanza kamere z'abantu, ariko biratugora kubabarira amakosa natwe dukora. Ubuzima bwawe niyo si yawe, iyo burangiye isi yawe nayo me. Hitamo inshuti nziza aba arizo wuzuza mu buzima bwawe gusa. Ubuzima bwawe ntibuzaba bwiza kubw'amahirwe, buzaba bwiza kubw'impinduka, discipline, gukora cyane no gusenga. Wicika intege mu rugendo rw'ubuzima, ushobora kuba uguwe na byinshi uyu munsi, ariko humura intsinzi yawe iri hafi. Hatana mu byiza, Imana iraje bikwiture. Nshuti yanjye, baza abawe wishimira uti ese mu byo ntunze niki wishimira ngo nkiguhe ngihumeka? Kubana no gukundana, kubahana no gukundana, inkingi y'umubano muzima. Urukundo rutagira kubahana ni urwango rwuzuye. Mugenzi wanjye, uyu munsi n'ejo reka iyi minsi yo kubanira abandi neza, twirengagije ibitugoye mu igeno ryacu. Hari ubwo tuvuga ngo umuntu yarahindutse, kandi ahubwo ari impyisi yarirambiye kwambara uruhu rw'intama.